igombo urabona ko hari abamama bamwe na bamwe usanga bagira nk'ibibazo by'ama infection by'ama ibyo bakunda kwita ngo ifumbi subye mu kinyarwanda igombo iyo uyinywa igenda igufasha rero noneho buriya iyo urwara biriya bintu bitandu bigenda bigutu bigukuramo ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ku bantu bafite abagabo urikumva ariko akamaro urikumva neza akamaro ka gombo senge w'umwana nyirasenge w'umwana ari umuntu w'agaciro cyane nk'iyi minsi rero myaka turimo usanga hari abana benshi batagifite ba nyirasenge ndetse iyo urebye usanga n'umuco usanga ugenda ugirute utakara kubera iki nyine wowe gusha ku ntego arambwira ati umugabo umbwira ngo ntabwo naciye imyeyo ubwo si ukuvuga ngo yagiye gusambana abona aho bayiciye atubwo niho nahise mufatira atubwo turatangira turaserera nanjye mubaza aho yabibonye nanjye noneho kandi nta ntambwira wowe ntamye waciye ati ntayo naciye tubahaye ikaze bakunzi ba Umurimbo TV turabasuhuje cyane aho muri hose mwubahwe kandi cyane tubahaye ikaze rero uyu munsi nk'uko mubibona ndi Sauda Anifa ekipe yanyu ekipe ibereyeho kugira ngo tugende twungurane ibintu byinshi bitandukanye byose byubaka umuryango hanyuma natwe mukomeze mudufashe mukora subscribe hanyuma ntimwibagirwe no gukora ka notification kakazogera kaba ku ruhande umaze gukora subscribe itukora kari akazogera kugufasha ko nta wundi muntu ushobora kubona ikiganiro cyacu mu gihe udukunda mbere yawe hanyuma rero mukore na like mukore na share kandi ikindi mujye mukora na comment mutubwire muti hari abantu baca ku mbuga zanjye zindi cyangwa se za Anifa bakaduhamagara cyangwa kuri telefone ukumva araguhamagara kugira ngo shango mudukorere ibintu byiza byunyura muri comment byandike kugira ngo tubone yuko icyo kiganiro bakirebye akaba ari cyo kigushimisha cyangwa se hari ibintu bitagenda neza tubihindure cyangwa se hari ibikenewe nabyo tubyongeremo insha Allah Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku bayisilamu mwese. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Umurimbo TV ni umuryango wose muri rusange nta dini ugira ariko twe turabayisilamu dufite idini hanyuma ariko ibyo dukora tubikorera abantu bose muri rusange. Hanyuma rero tubahaye ikaze tugiye kubaramburira ikiganiro hano kiryoshye ikiganiro nubundi nkuko bisanzwe ntago tutandukira ngo tujye kure y'ibyo twajyaga dukunda gukora ariko turagenda dusobanura utuntu tumwe na tumwe ane atumaze tunywa amazi bismillah amazi yalla muryoherwe aya mazi azararyoha agere ku bamama bose bumve kuri aya mazi cyangwa agere ku bagabo ababyeyi bose aya mazi yagenewe abadamu kuyanywa ntabwo ari amazi asanzwe sindeba se harimo utuntu nyine si gombo eh gombo se si bisanzwe gute se abantu muzi gombo n'akamaro kayo dore niyo turi kwinywera nk'abadamu hari abatayizi ariko njye ntayunze gombo urabona yuko wenda reka nkubwire akamaro kayo muri makeya akamaro ka gombo ni kanini cyane ku buzima bw'umuntu gombo irafasha mu kuringaniza isukari mu mubiri w'umuntu gombo irafasha mu kongera babyita gute urabona nk'iyo ukunda kurwara ntushobora kurwara umugongo ntushobora gucika kugira bya bintu biza mu ngingo wenda nko kumva ubabara mu mavi cyangwa se mu magufwa za rubaga impande n'ibindi nk'ibyo ngibyo tuzagenda ubundi burantunguye icyo nge nashakaga kuyivugaho cyane cyane nk'abantu turi muri jionn jemma ni iki ubundi akagoroba keza kababyeyi no ku Umurimbo TV rero twabateguriye akagoroba kababyeyi kandi kazahoraho insha Allah nimudushyigikira kazahoraho hanyuma n'abandi babyeyi bumva bazaba bafite ibitekerezo bitandukanye bashobora kuzana ku bandi kugira ngo bikomeze byubaka abantu ku isi hatandukanye abona bo rwose tubahaye ikaze
nyemerera ahubwo nsuhuza ababyeyi bose bakurikiye Umurimbo TV. Nibisanzwe. Muraho yemwe. Nyiriwe. Nakagoroba kababyeyi. Turi kunywa gombo. Nari nyikubwira gombo rero. Gombo urabona ko hari abamama bamwe na bamwe usanga bagira nk'ibibazo by'ama infection by'ama byo bakunda kwita ngo ifumbi se byumva mu Kinyarwanda igombo iyo yinywa igenda igufasha rero noneho buriya iyo urwara bira bintu bitandu bigenda bigutu bigukuramo ubushake bwo gukora imibonano mpuza bitsina ku bantu bafite abagabo urikumva ariko akamaro urikumva neza akamaro ka gombo irahendutse ntago igura amafaranga menshi ariko agaciro ni yagaciro nicyo nari nshatse kumva ni yagaciro kamwe nyinshi n'ese ibyo bibazo nawe urabigira cyangwa no kugira ngo wigishe abandi nabyingira kandi inyuma abantu rero batayinywa nayo irafasha nicyo nashobora narindi gusobanura mu shuti wanjye uyu nguyu nawe bashaka kunkura mu shikambo bakunzi b'Umurimbo TV rero ubushize wenda impamvu twazanye n'iki kiganiro ahari abantu twagiye tuganira mu biganiro byatambutse murabyibuka hanyuma mukumva ijambo ngo inzaratsi turavuga tuti abasilamu kazi tugira inzaratsi zacu duhiniraho mu gitondo umuntu arampamagara cy'uwo munsi nari nashyizeho iriya video ati gose mwatubabariye mukatubwira ku nzaratsi zanyu ndikanga sinamusobanurira ibintu byinshi ariko ndavuga nti uwo nguwo n'abandi wenda bafite ibindi bibazo n'abandi bagiye banyandikira mujye muca muri comment mubitwandikire nta kibazo hanyuma tugende tubisoma aho kugira ngo muce kuri telefone muduhamagara kwako iyo ngusobanuriye wenyine n'undi ntago bamenye kandi twebwe intego dufite ni ukugira ngo abantu bose bamenye ibintu bimwe kandi byose murabizi ko ni gahunda ni yayindi nyine yo kutwubaka ani inzaratsi ni wewe wazivuze ufite ibibazo nta bibazo mfite ahubwo ndi bisubizo sawa wari uzi yuko kera iyo abantu bajyaga gushingirwa barabanzaga bakabaha umusambi bakagenda bakajya gusura ba nyirasenge na ba nyina wabo kera babaga bagiye kumara iki hari icyo babaga bagiye kumara kwa nyirasenge nyirasenge w'umwana nyirasenge w'umwana ari umuntu w'agaciro cyane nk'iyi minsi rero mw'iyi myaka turimo usanga hari abana benshi batagifite ba nyirasenge ndetse iyo urebye usanga n'umuco usanga ugenda ugirute utakara ariko twebwe abasilamu urabizi ko tugira icyumba cyaho tugomba kwigishiriza iki abageni buri mubyeyi wese yari inshingano ze kuko tuba dukeneye kohereza umwana ngo ajye kubaka yagura umuryango ntabwo tuba dukeneye umwana ugaruka mu rugo kubera ko byamuyobeye ariko iyo yabaga agiye kwa nyirasenge hari ibyo yabaga agiye kumubwira nko guca imyeyo mu muco nyarwanda nk'ibihe abana benshi usanga bajya gushyingirwa batazi guca imyeyo abandi bakavuga ngo ni umuco wa kera abana b'ubu ngubu baragoye ntabwo bumva dore reka nkwibwirire rwose pe urabizi yuko ibyanjye ari wazi ngire gutya ejo bundi ndi ku kazi hariya nyine nkorera mbone abana bakobwa babiri baraje ku shopping marangije barampamaga sinzi icyo bambonyemo byari byose nta n'ibiganiro bindi twajyaga dukora byo byerekeranye na gutyo ku bintu byacu ni etape pa etape iyi etape rero yari itaragerwaho arambwira ati wa mubyeyi we rero nta nubwo bari abasilamu aravuga tumva wandangiye umuti ubwo babi yewe ngo hari umuntu wamubwiye ngo Nyamirambo ngo hari ahantu ngo habo ngo baca ngo habe imiti yo guca imyeyo ngo bakaguha n'imiti nyine ngo ugaca imyeyo yiga ikanakura ngo wandangiye ngo ko njyewe iwacu atari Nyamirambo ntanabizi ubwo bari babonye ko kubera ko ndi umusilamu wandangiye uwo muntu niba umuzi cyangwa se undi wese wamfashe ubwo turaganira njye nabonaga akiri umukobwa
kumbe ni umudamu arambwira ati ndi umudamu kubona ndi umubyaye rimwe atariko ati natandukanye n'umugabo ati umugabo wanjye ni mubi ni mubi guhera kwa mbere kugeza kwa nyuma ndamubaza ndi se kubera iki arambwira ati na atumenya ari indaya ubwo ndakomeza ndaperereza nti kubera iki nyine we gusha ku ntego arambwira ati umugabo umbwira ngo ntabwo nacimye yo ubwo si ukuvuga ngo yagiye gusambana abonaho bayiciye atubwo niho nahise mufatira atubwo turatangira turaserera nanjye mubaza aho yabibonye nanjye noneho kandi nta ndambwira we ntamye waciye ati ntayo naciye kubera iki ati ati niyo njye myumvise numva bineye umutwe ariko kuko byansenyeye nafashe umwanzuro wo kumwumva kubikora umugabo wanjye namukunda n'ubundi ati bafite banjye barambwira n'umwihorera n'ubundi azashaka n'abandi kuko hari abandi bana bayiciye ati none wandangiye umuti wandangiye uwo muntu abo bantu b'inyamirambo ndamubwira nihorere mama ihorere mama icyo kibazo nuko ati ku Umurimbo TV iyo mitira habone ati we naramubwiye nihorere mama ubwo urumva ko yarangezeho reka mbyite ko na mahirwe yagize cyangwa se ni imana yamufashije kunyoboka kuko ntago yari kumbwira icyo kintu ntago tuziranye hanyuma rero kimwe na nawe hari nabandi usanga baba bafite ibyo bibazo ariko akenshi bakabiterwa no kutumva ababyeyi b'iki gihe natwe dufite uruhare ugasanga amugandi tuba turimo kwihigira n'iki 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 ariko hagira noneho ukaba wagira umwana wawe ukabona yarakuze yazanye ibere dore ko basigaye banakura neza vuba vuba si nkatwe twakoraga yakubura byaterwaga n'iki harya neza nuse twe ntago twaryaga neza ibitagira n'amavuta mwaryaga nyine birimo amavuta none ubu bararya birimo amavuta afite imisemburo myinshi aha nuko rero ukabona yazanye ibunara ari kurusha ukavuga uti uyu muntu ndatinyuka njye kumwicara iruhande mubwire ngo guca imyeyo ukumva ubwabura kwije hanyuma rero na kera wenda kubera ko umuco cyangwa se n'igihe abantu bari bakibona umwanya n'abantu bagira bisanzura naho cyangwa se n'icyizere cy'igihari mu bantu ugasanga abana b'abakobwa barab'inshuti b'inshuti bakagenda bagirana inama y'ibyo bintu ubu rero bikaba byarahindutse ni ukuri kw'Imana ikintu cyitwa umuco nyarwanda ntabwo cyacitse nubwo abantu baba bashaka kugica umugabo w'umunyarwanda arawuza uwo muco ko ugomba kuba uhari kandi yumva nyina wukeneye unanamushimishije ntabwo rero uzajya aho ngaho uterera agati mu ryinyo niba kubwira wange kumva mama wawe nakubwira wumve ko ari uwa kera kubera yuko wenda udafite shangazi ngo uzagende shangazi akubwira ati muko n'aba bafite nabo barababwira ntibumve banyirasenge b'abana ntabwo bakibaha agaciro abana b'iki gihe ntibagishaka kuba abana bashaka kuba abantu bakuru cyane ikibazo noneho umwana yasigaze icyumweru kimwe ngo akore ubukwe umusore akamubaza ariko ubundi wacimye iyo byo ninjye numva bavuga ngo byo gucimyeyo agahita yumva noneho bya bintu birakomeye bifite akamaro agahita atangira sasa kujajaba yo nimumfashe bya bindi ngo byitwa gucimyeyo ntabwo wabikora ngo bihite biza ku kanya kuko bitekereje buretse tuzakwereka tuzajya tubibakora iminsi itatu nagenda akajya kubaka urugo nabwo sha azumva uko bimera kumva nabi iminsi itatu tuzamufata n'indushaka tumuzirika ibiziriko tubikore erega ndazagenda mbona abana azagenda bifite tuzakoresha imbaraga azagenda bifite nagerayo maze uzaba wumva uko byagenze no nibazamukubite shanga ko numvura ishangazi mubi ndapfuye none ko abana batumva ariko do imyeyo ni umuco nyarwanda cyane si umuco nyarwanda gusa kuko hari n'ahandi mu bindi bihugu byo muri Afurika babikora imyeyo akamaro kayo ni ukwishimisha umugabo ariko nero na inzara kizambere umwana w'umukobwa kujya gushaka yaraciye imyeyo mashallah abafite ibyangombwa bya mbere bimufasha kubaka urugo mashallah biremewe muri Islam biremewe
cyangwa agahugu umuco. Ikintu kitemewe mu busiramu ni ukubangikanya Imana. Umurimbo. N'amarido. Nk'uko dushyira amarido ku nzugi. Yego mama. Hari ubwo ari haramu se? Ntabwo ari haramu. Eh. Hagapendeza haka. N'ibindi byose ni umurimbo. Eh. Nk'uko twambara amaherena. Nk'uko twambara ibipini. Nk'uko twambara impeta. Nk'uko twambara mashenete. Buri umubiri w'umugore nyine ubugomba kuba urimbye. Noneho biriya bintu n'iby'agaciro cyane. N'iby'agaciro cyane. Eh, usanga nk'aba abakobwa b'abanyarwanda batakishinga. None se uzafata koko buri gihugu kigira umuco wacyo. Twebwe abanyarwanda na hari n'abandi bantu duhuje uwo muco by the way. Ubugande. Umugabo w'umuganda gushatse agasanga uraho ngaho gusa umeze nk'umuzungu wagize ngo mwavaruka. Erega burya Afurika yose baba bahuje umuco kereka abazungu. Ariko n'abazungu nsigaye numva nabo babibaririza barabimenye. Iby'i Burundi nabyo urabizi. Umva. Nabo barabigira. Kugira gute. Mambo ya kujungua jungua. Eh, mu Rwanda harya ntabibamo. Mu Rwanda ntabibamo bashaka kubyigana ariko kubera ko bacimyeyo gusa. Eh nta ubundi bakarara. Ngo twacinyeye byararage ubundi akabaho ngaho. Eh mu gikorwa kamera nk'iki nk'umutumba. Ah sawa. Ibyora oya na nyirasenge kwa nyirasenge hari byinshi. Erega abanyarwanda tugira ibanga. Ariko ushaka ufite fresh. Habaho umuco. Ari kurakeye. Mashallah. Umurimbo saha fashion irakora. Wallahi. Saha fashion ifite imyenda myiza. Y'ababyeyi. Y'abamama. N'abakobwa. Ni gute saha fashion yaba ari umurimbo TV hanyuma aba inshuti z'umurimbo TV zikaba bagomba kubona. Wowe ndabona. Kwa razangu. Sunaona mambo. Ah. Mashallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante. Ambaye saha nziza. Akagasaha ni gift. Kweli, umuntu aragukunda uguhaye gift. Ni nziza cyane, nanjye ndayikunda. Iranakubere. Ni agaciro, irahenze ariko mba mbona ari kinini cyane. Ii, kibiranye n'ukuboko kwawe ariko. Nibyo. Ufite ikiboko cyiza. Ntacyo buriya nzajya ariko se buriya nimugoroba nyine abamama ntibaba bagomba kuba bambaye neza bakeye biteguye. None se abamama bagomba kuba bambaye nk'uko twambaye? Eh, hari utwenda. Iyi ngiyi, iyi ngiyi twambaye, uyambara cya gihe mu masangahe mu masaha munani. Wabyutse umaze gusaza. Umva se, umaze gusaza. Iswala ya lasiri. Ukambara ingi kubera ko haba hari abana. None se wakwambara. Hari utundi nkururira hariya kwanza. Kiwe. Tusubura twerekana muri video. Zana. Ane. Uratwerekana muri Zana. Video. Zana. Turi mu rubohero ariko. Nzi video hari ubwire babana. Do. Utungutu. Aka. Hey. Aka ngaka ukambara umaze gusari iswala ya magharibi. Ndumva mfite isoni. Ufite isoni. Ufite isoni. Kandi uri nyirasenge w'abana. Gusa urumva nawe waberera imbutora. Yewe. Aje se ubwo ngubwo ugize isoni wamwigisha. Ugashyiramo n'akanyonyo. Ushyiramo nyine n'akanyonyo. Yego. Ukimakiye cyane ugashyiramo n'intuza. Ako hataba hari nabo. N'agasuvetsma. Keza. Keza. Kibara ryiza. Maze abana ukabajyana hariya mu byumba. Papa wabo ukaba wamaze kumenya ko aje. Ugahita ujamba amavuba. Ukajya yakomanga ukagenda ukambaye. Ukajya kumukingurira. Amabere y'abamama nyine kubera konsa aba yaraguye. Urabona ko karayafata ndisi kakayatengata. Karayatengata. Rigahagarara neza. Narahasigaye basi. Ukagenda wikaraga. Erega uba ugomba no guhindura n'ingendo. Ubu urabona ko twebwe abamama b'abasilamu ntabwo twebwe twemerewe kwambara utungu tujya mbona hari abantu benshi bagenda mu muhanda batwambaye subhanallah bagashyiramo n'udukoni ariko twe tutwambara twonyine nyine na suvetma nyine
mu rugo mu kagoroba nyine witeguye umuntu none se nkumva ngo umugore uri buve mu kazi saa 2 saa 3 wenda umugabo akagera saa 4 baba we agomba kuba kambaye akicara kambaye saa ni saa giye gukingura cyangwa ukakambara ugashyiraho igitenge imbe igihe kirimo gutunganya by'abana no kubagaburira reka tu kandi telefone cyarakemutse umugabo yagiye kuza arakubwira akubwira hageze nawe uramuhamagaruka muwaza hageze hane ugeze uta ubugomba no guhindura n'ijwi hari abagabo babyanga gute ngo umbazaho ngeze ntaha urandagira ayeyeyeyeyeyeye uwo ni umusinzi none nuko rero nkuko wambwiraga kano kantu ukagashyiraho ushatse reka nkubwire ngiye wenda numva ukuntu na hari nk'abantu usanga afite abantu benshi mu rugo sibyo aka kantu se ugafashe ukakambara wamara gukambara inyuma ukarenzaho nk'umupira warangiza n'igitenge cyangwa se n'igikanzu kinini bya bindi byo mu rugo wamara kukirenzaho ukajya nyine ukora gahunda z'abana ukabategurira ukakora ibyo mu rugo byose twa turimo twose tugira hanyuma wakumvaje ukinyabya mu cyumba rwa runtu wari wambariye inyuma ukaruvanamo karujugu tupu urukise urukanzu cyangwa se urutenge ukaruvanamo ureba ahantu urupfurika hanyuma ugasigara n'akanwa aricyo byabitwaye hafi none nsura rujugunya ryarize ahubwo dore utegura hakiri kare abana ukabaryamisha bakava mu nzira bakajya gukorera etide hariya mu cyumba ugashyiramo n'urufunguzo papa wabo yaza none se ko hari abana papa ataha bashaka kubanza kuvugana na papa wowe uragenda ukaguma mu cyumba ukategerereza oya baba bana baraza uraza kubakingurira dore gira gutya ariko fata agakanga pana kushyiraho urutenge agakanga koroshye koroshye yego ndadufite nge nta mugore w'umusiramu utadufite n'abatadufite udafite ushaka agakanga njyewe kabisa alhamdulillah ndashimira imana nzamuha impano ushaka agakanga ko kwambara cyangwa se koko uhindura ingendo wowe urakambara kariye warangiza washaka agakanga kamuka gakenyera akandi ukasa n'ukitandiye kugira ngo hatagirikira ariko abana ugomba kubacunga ke muri bibazo byabo hakiri kare ubajyane yo hirya yewe noneho papa naba ageze nabami sinababikubye ukambwira ngo nkunda abagabo oya nini mbese uranavuganira kuva kuwa mbere ukagafata n'abami bwana ntabwo ari twe twabahaye ubwami noneho kacyenda wamwumva gusaje niba abana bahari bariyo hirya na yakanga urazo ugahindura ingendo kiyungure inema imana yaguhaye ebwana genda neza ingendo yabeza yakimisi wahinduye amaso yawe indoro rya jisho ry'urukundo wisize witeye parufe ntubizi ko abasiramu kazi tutemerewe kwiparufima uri parufima witeguye umwami none ukagenda ukajya gukingura wamara gukingura hayambi ukamuhobera n'akajwi keza maze warangiza ukiyizisha rimwe na rimwe ukaba wakwikenyerurisha kagakanga ngo uri muri gahunda ngo zo kujya kumutegurira niba ari amazi yo gukaraba ukajya kumanika supanete ndetse nkwereka hari ibyo nzi kariya gakanzu reka ndeke kwijijisha iyo nakambaye hari ukuntu mba numva gasa nkaho kabayemo karekare ukuntu harako urumva ko mfite twinshi pe twinshi hari igihe rero mba numva gasa nkaho kabayemo karekare nkavuga nsonza ari hariya sinzi wenda arimo kugira gute mambo ye n'iki mu cyumba aho ngaho utuntu ariko baba babanje kumujyana muri dushe kajya gukaraba uko avuye mu kazi uvanamo wabirangije noneho yicaye hariya mu ntebe uteguye iki uteguye cya cyayi hariya noneho ugarutse kwizanisha utundi ukikenyerurisha kagakanga njyewe akunda ikawa cyangwa teveri
Eh nta kibazo ariko icyangombwa nuko abona akantu ko kamwakira yego hanyuma rero ukagira iki uka iyo ndi kubona cyangwa sagiye muri dushe ngiye kenshi kuko ntago tujyana muri dushe ngiye asanga namaze kwitayarisha kenshi nta nubwo nyimba ikunda tujyana muri dushe rimwe na rimwe nk'iyo twagumye mu rugo twese twahirirwanye ariko mu gihe iminsi isanzwe yo kuva mu kazi ajya muri dushe mba namuteguriye yayo yamazi akunda meza n'uburyo bwo kuyakaraba hanyuma nje narangiza nkagenda supanete n'ubundi yari isanzwe urimo nkagenda nkajya nyicengezamo ubwo nkerekeza hahanda aturuka urumva nkajya nerekeza a ikintu cyiza nzi mfite nkakora ku buryo giherera hahandi ahingukira suko ndi kubivuga kandi azabyumva kandi ubwo nibura uri kumena ibanga ndavuga mwebwe abari ko muzajya mubikora tanga amasomo mwe abari ko nge nta yewe rwose ndagerageza ibyo nshoboye ariko muzajya mugerageza mubikore kera ko abagabo bakunda abone ko uri kumwitaho kandi abagabo bakunda ibintu biri sex kandi kugira ngo ube sex nyine ni ukuvuga ngo mu cyumba abone utuntu dushyashya usase neza ibyo ni ibintu tuzabereka gusasa ntabwo ari ibintu rega byahatari nta nubwo ari ibintu birenze ushobora gusasa uri n'umukene ugira ishuki ubundi ukayisasa neza umuntu yaza akajya ari akavuga ati iyi ni hoteli y'inyenyeri zingana icyangombwa ni ukuba bimeshe rwose binapanze neza ako gaparufe ugafite ukagashyiramo biba akarusho akantu kagahumura ibintu byo guhumuza mu nzu ni nko gutegura umunsi w'ubukwe aho umugeni ari butahe ntese buri munsi none buri munsi none si inshingano se akagoroba kababyeyi kaba umunsi umwe mu cyumweru se hano turi kuvuga rero inzaratsi z'abasilamu ni izihe nuko kwanza inzaratsi ya mbere nuko ugomba gukunda umugabo wawe urukundo ruzira uburyarya ukamukunda kandi ukamugirira impuhwe hanyuma ikindi nuko umumenya kukurya inda ukamenya yuko ntabwo uzamwereka freshera shonje ngo zibone ibiryo haha ukamuha agaciro ke nk'umwami warangiza noneho ukamwitaho ku tuntu tumwe na tumwe isuku yego isuku alisilamu nadhifu ubuisilamu ni isuku Imana yadutegetse kugira iki isuku intumwa y'Imana yadutegetse kugira isuku umuyisilamu wagomba kurangwa n'isuku isuku ya mbere ni umutima mu mutima ukahasukura ugashyiramo rwa rukundo ukamuha agaciro uko yagukuye mu bakobwa benshi akakuzana akakwibika umenya ko yagukunze ibindi byose bishobora kubaho uba ugomba kumubabarira ugaha agaciro kuba yaragukuye iwanyu akakwiyegereza mu rugo rwe akajya ataha gusanga mu rugo rwe ariko icyo kintu kirakomeye noneho ukamugirira impuhwe iteka ryose ku makosa yose yagira ni umuntu ntabwo ari marayika ukahora umubabarira ugahora umubabarira noneho ikibi cyamubayeho yagukoreye ahubwo ukagihanaguza ineza ageraho nawe inna alhasanata yudhibna sayiat ikiza gihanagura ikibi ya neza yawe izamuhindura hanyuma ikindi jumuha ibada itunda jumuha itunda abagabo bakunda amatunda itunda ryo muri edeni muhitunda itunda ni irihe itunda ni wowe abagomba kurya akanywa kunywa hari igihe haba habuze n'ibyo ku isukari ntayo izo tevere ntazo muhamazi y'umutima mwiza ijambo ryiza abagabo ntabwo bakunda abagore bagira imishiha ntabwo abagabo bakunda abagore bafite mu maso uburanga bwijimye bareba nk'inka yica muhamajwi meza umuhuru urimi rwiza rusize ubuki maze umuha ibyo biryo nubwo nta mavuta
yabarimo ariko akarimi keza nibyo Imana dushoboje kubona mashallah muhe amazinywere hasiga umuhitunda itunda muhati itunda itunda akunda matunda abagabo bakunda matunda ndasuza abagabo bose bakunda matunda ariko ya halali amatunda ya halali ni kuvuga ngo amatunda atarayo gutoragura hirya itunda wihahiye itunda wakoye watanzeho iki umusura bashyigikiye reka mubwire mazina hari umushuti wanjye bigeze kumbwira ko buri munsi buri munsi buri munsi aruhuka gutanga itunda aruko yabyaye akongera kuruhuka gutanga itunda mu minsi y'umugore y'ukwezi ubwo uwo muntu urumva nawe wamushyigikira ushaka itunda rya buri munsi ku ijana none se yakuze ni iki se we yakuze ajya kugira ngo ajya gukora hari ikindi se none se ntafite mama we aramufite kuki atagumanye na mama kuki atagumanye na mama we mushikiwe na afite ndabashikibi kubera ko atagumanye na bashikiwe akaza bakanamuca n'inkwano akarara dahanga ahangayitse kubera wo nzagira amahoro ruko nkubonye baby ni ikihe kintu se yashakaga ni itunda bakunda amatunda ku buryo wajye uri arirya buri munsi none ni hakiye ndagaye abadamu bose b'ibisambo bimana amatunda ndabagaye wallahi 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 ndahi imana ishobora byose intumwa y'imana yaravuze ngo umugabo uzakenera umugore uzakenerwa n'umugabo we ashaka itunda rye umugore akiraza inyanza akamwima itunda abamarayika bamuvuma iryo joro ryose kugeza bukeye n'umugore uzakenerwa n'umugabo we ashaka itunda akaritanga n'umutima mwiza ndetse ukeye kabone nubwo byaba bimugoye abamarayika bamusabira imigisha ijoro ryose kugeza buke mwabadamu mwakwemeye iyo migisha musabirwa n'abamarayika mugatanga amatunda mutitaye ku minaniro mufite abadamu baba bakoze baba bananiwe bagira twinshi shuti yanjye mujye mwinywera aya mazi okay hari ibintu bifasha njyewe nanjye reka mbaho ubuhamya buriya nkunda gutanga ubuhamya niheraho nari mfite ikibazo gikomeye cy'uko ntashakaga gutanga itunda impamvu nangaga gutanga itunda nuko icya mbere sinakundaga kurya numvaga ko kubanirira uturyo dukeya cyangwa se utwompisemo ari byo binyuze bimpaye amahoro ariko buri umubiri ubukeneye kubakwa mu buryo butandukanye nyuma rero yo kugenda mvumbura uburyo bwiza bwo kwiyubaka nkubaka umubiri wanjye nkamenya ibiryo nkeneye nk'umudamu byaje kurangira nanjye noneho ryatunda nsigaye nditanga ahubwo nditanga na rukundo rwinshi cyane kandi nkaritanga nishimye cyane kuko nanjye mba numva nkeneye kuritanga kubera ko usigaye urya nkagera naho nditanga nkuryikuraho kubera ko usigaye urya kubera nibyo navugaga nabyo bibamo none se niba umugabo yahize akabura ibiryo mu rugo kandi yagomba kuryitunda akabura ibiryo mu rugo kandi agomba kuryitunda yahize yahebye uwo munsi ntabwo yabashije kubona ifunguro wallahi ntajo teme inzara itema amara urakoze cyane ni ukuri kw'imana ishobora byose abagabo bajye bigora bakora inshingano zabo ntabwo ibibazo by'amatunda bireba abagore gusa umugabo wari uzi ko umugabo ashobora kubura kuvoma akabura amazi ari we byaturutseho nta mugore n'umwe utayagira nukuri icyo nicyo kintu maze kumenya maze kubona niwe utayafite biba byatewe na bwa burwayi nk'uko twatangiye tubivuga ariko buriya burwayi ni ibintu bivurwa bigakira kandi hari uburyo bwo kuvurwa bitandukanye ndetse ni n'ibintu byoroshye bidakomeye pe uri kumva niwumva wageze igihe cyo kumva ko udashaka gutanga itunda waritanga ukababara wakumva ntujye ugira nta kibazo na kimwe kindi ufitanye n'umugabo mwashakanye mutashwanye mutagiranye y'amakimbirane yo mu ngo
aba hagati y'umugore n'umugabo nta bibazo bindi mufitanye warangiza ukumva rwose mu mubiri wawe wapi nta sentiment nta ki nta bushake burimo uzamenye ko ufite ikindi kibazo gikeneye muganga hanyuma rero hari n'igihe ushobora kwivura cyangwa se ukavurwa n'inshuti zawe muzadushake twebwe hari ibyo twaciyemo hari ibyo twanyuzemo hari ibyo tuzi hari ibyo twamenye kandi twiteguye gufasha inshuti zacu n'abavandimwe bacu b'abadamu kugira ngo turushe kwibakira ingo zacu nziza zikomere mwabantu urugo ni umva ni umushinga ukomeye ku buryo rero iyo witangiriye umushinga wawe hakaza kidobya nto cyane ikawusenya ni ibintu upfa utibagiwe mu buzima so abe waruzi yuko buriya no kuboneza bijya bituma abadamu babura ubushake kuboneza urubyaro ariko reka nkubwiye ni ukuri kw'imana kutabona ibyishimo by'umudamu bituruka ku mugore ku mugabo harabagira ngo hindukira hano hindukira hano Nesi binibiki akagukurubana waryamye ndi ibi nibiki umwana wa kibere nugira gutya akagira gutya ukibwiriza ugatanga ibe umugabo abagomba gutegura umugore we imana yabujije abagabo gusatira abagore babo nkaho wagira ngo ni nyamaswa intumwa y'imana yategetse abagabo ko bagomba kuguyaguya abagore babo mu gihe cyo kujya muri Edeni Mashallah. Adam na Eva ndavuga bibi Hawa na Adam. Yo baba bibi Hawa ni Eva. Niwe Eva. Abasilamu tumwita Hawa. Iyo Adam na Eva batangiraga gukora kiriya gikorwa. Urabona cya gihe abantu baba bishimye nyine barimo bageze ku musozi. Urabona ibyishimo biboneka hari. Adam na Eva bo bari bafite ijana ku ijana. Twe hariya dufite akadomo. Yego. Bagiraga batya. Bakishima iyo batangiraga kurya amatunda. Barishimaga bagasakuza. Bagasakuza kubera ibyishimo abamarayika bakaza bakaza bahuruye baje kureba Adamu na Eva bigenze bite baza bagasanga nyine byakomeye bari kurya ayo matunda yabo noneho twebwe Imana iratugabanyiriza kuko byari kujya biba buriya se amatunda ntibakunda kuyarya nijoro twari kugeruba urusaku ukajya kumva hariya ukajya kumva nabanga ryari kubamo ariko mu ijuru insha Allahu nibwo tuzumva ibyishimo by'ijana ku ijana ariko noneho kariya kantu kariya kanya Imana yaduhaye kariya kanya umugabo n'umugore baba bagomba kukabyaza umusaruro bakishima nibyo bizana iki mawada urukundo yego intumwa y'Imana yavuze ngo mujye mubagara urukundo rwanyu yego urukundo bararubagara nk'uko ibishyimbo babibagara nabyo kukubwira ngo zana hano hari abagabo baba batazi gutegura abagore babo ugasanga barabishe none ugasanga umugabo rwa yibyimbije hariya umuntu anamaze umuntu afite ubusengo ngo nibamukagatare biti kandi ari ubujiji bw'uyu mugabo wikunda adashaka gushimisha inshuti ye yego mama wateguye umuntu wateguye umwana wa nyoko ubukwe dore bamutegura bate waruzi yuko iyo umuntu ari buze kurya amatunda nijoro atangira gutegura kare niba yajya agataha saa kumi n'imwe agataha akihanga nende agataha nka saa munani akaza yagera mu rugo nyine akaba yateguje umudamu we yuko agomba kugira gute guhagarika akazi nawe agataha kare kora ndataha saa munani ndaba ngeze mu rugo umugore noneho icyo gihe akajya kwitegura akura utuntu ategurira umugabo we noneho kwa kundi yavuye mu kazi ugasanga barahahuriye umugabo agakora iyo bwabaga akaza yagera mu rugo
agahita afata niba ari ugushyushya amazi byarakemutse za gaze agashyushya amazi y'akazu yazi uyu ni umugabo bya biryo ibiryo umva reka nkubwire sheri nshuti yanjye reka umugabo mbabarira umuzigame urabinyemereye cyangwa biri gato none se reka ubundi reka nkwibwirire sibyo nkusabe n'ikindi kintu twavuze inzara z'abadamu iyi topic waretse ubundi tukanayicumbikira hano cyangwa uracyashaka kwikomereza nta kintu bitwaye ariko icyo navuga cyo nuko umugore uwo ari we wese ajya amenya ko ikintu icyo ari cyo cyose akoreye umugabo we abona ibihembo ku mana ko umugabo ntabwo ashobora kubona ibihembo yahembo umugore we imana yakuremye ikakugira urubavu rw'uyu mugabo ni nayo izaguhemba ubuzima buracyakomeza inshallah umunsi w'imperuka uzishima imana izagushyira mu ijuru hanyuma icyo ari cyo cyose menya ko icyo ari cyo cyose ukoze mu rugo rw'umugabo wawe ubona ibihembo imana irakwandikira iburyo bwacu hari umumarayika wandika ibyiza ibumoso hari umumarayika wandika ibibi icyo ukoze cyose meme no gutwita buri kubona ibihembo no kubyara intumwa y'imana yo ivuga yuko yatubwiye yuko umudamu aramutse agize ingorane akagwa akapfarimo kubyara direct ajya muri aljanna ajya mu ijuru okay. Ariko icyitonderwa kuba yarasengaga akanasiba yapfuye direct ajya mu ijuru yafite shahada yiwe ni promotion imana ibimuhaye sibyo imana nukubera ikize nuko imana izakababara umugore ahura nako umugore uzonsa umwana imyaka ibiri kuzura akamucutsa mu miryango umunani y'ijuru azabwirwa ngo mbabarire hitamo umuryango winjiramo ushaka mu miryango umunani imana niza agaciro k'imvune z'umugore ntuzigere ukora ibintu utegereje ngo umugabo wawe araguhemba cyangwa azaguhemba ahubwo jya ukora kubera imana ukorera icyo waremewe nibyo nukuri ni byiza rero ntuzacika intege gushakisha ikintu cyatuma umugabo wawe yishima kuko iyo amwenyuye ubona ibihembo yasetse bwo ubona byinshi iyo uri kuvuga uti ishati y'umugabo wawe uba wandikirwa iyo uri kuhagira umwana wiwe uba wandikirwa iyo uri kumusasira uba wandikirwa iyo uri koza amasahani uba wandikirwa cyane yuko umugabo ni wo wakagombye kuba abikora iyo atabikoze ashyiraho umukozi wo kugufasha wowe none rero mu gihe witanze wowe ukabikora ukitangira urugo kuri buri kimwe cyose ni ukuri ni umugisha ikitonderwa kuba uri umugore w'isezeranye w'isezerano warasezeranye nawe imbere y'Imana nta gihombo rero umudamu afite noneho ku ngorane nyinshi umudamu agenda ahura nazo ajye yihangana azirengagize akora ineza agaragaze ineza yubake urugo rukomere azagira abana abakuze kuko iyo ushyingiye abakobwa babiri wabyaye wowe mu nda ukarera ugakuza nubwo waba utarababyaye abakobwa babiri bafite agaciro cyane ukabashyingira ukabarera ukabakuza imbere y'Imana Imana izakuhitisha mu miryango umunani hitamo umuryango ushaka kubarera byonyine none iyo ubashyingiye n'ibindi ni amaranga akomeza kwiyongera ntabwo rero uzabigeraho utabanje kwihangana kandi ntabwo uzahora ubabaye ngo ubashe kubaka urugo irengagize senga cyane fata umuswala ujye ku mavi abatari abasilamu muzi gusenga ni musenge abadamu nyine turi abadamu tuzavuga byinshi ku badamu n'abantu bakomeye mu miryango n'amateme imiryango inyuraho rwose kugira ngo yishime ariko umudamu ni ukuri ni uw'agaciro umudamu aravunika avunwa na byinshi kandi yarangiza agakora n'akazi kamanywa agakora n'akazi ka nijoro ariko ibyo byose nicyo twaremewe igihe ntabwo kibyemera ntabwo turavuga inzaratsi tuzazivuga inzaratsi tuzazimanuka tuzizamuke kuzageza igihe uzumvira inzaratsi nyazo nyirizina
tukazigera ku musozo hanyuma urumva ko igihe nacyo ubwacyo ntabwo kiri kutwemerera kuko ni byinshi icyambere nuko duhari dusaba Imana ngo ikomeze iduhe ubuzima iduhe gukomeza kumererwa neza mu mibiri yacu hanyuma rero hari ikintu Mana we vraiment wavuze utuntu twinshi twagiye tunjya ariko ngiye kudusubiraho ngo nongere nkubwire uburyo twaryoheye nanone ni hahandi ya minota yabe ikirimo gushira ahubwo nsezeranya ko tuzabisubukura ubutaha reka dusezerane reka tuzasubukura ubutaha wambujije kuvuga ku bagabo kandi ntabwo navuga inzaratsi z'abagore ntahereye ku bagabo ko abagabo ntiryo soko byo kugira ngo uyu mugore yagire inzaratsi abagabo nabo hari ikintu ushaka nabo ku ndabizi hari utuhi umugore n'ururabo akeneye nawe kuvomererwa ndabizi ubufite niyo abantu bagiye kubana ko bababwira ko umugore umugabo agomba gutuza umugore kumushakiraho kuba akazamumenya ku cyo kurya icyo kunywa no kwambara yarwara akamuvuza sinshingano z'abagabo naho utaha bakunzi bacu bakunzi b'Umurimbo TV badamu babyeyi namwe rubyiruko n'abashesha akanguhe mwese tubafite ingingo nyinshi zishobora kugenda zidufasha mu buryo bwo kwiyubaka kandi vraiment turi tayari ibintu byose tuvuga tubifitiye gihamya byose tuvuga tubihagazeho niba nkubwiye ngo uyu muti runaka uragufasha menya ko ibyo nkubwiye ari ukuri niba nkubwiye ngo bikore gutya uzabigerageza urebe kubera yuko turi mu isi nyine yo kubakana kandi kubaka ntago ari ibintu gutya umuntu wicara gutya ngo useke uvuge ngo wabikoze bizamo challenges zitandukanye bizamo ingora bahizi cyangwa se ingorane zigiye zitandukanye zose ukazicamo kugira ngo ubungabunge cya kintu cyawe cy'agaciro mbuto z'umugisha zira ku giti cy'umuru murakoze cyane akangaka kara akanyuzemo niko twababwira ubundi uko igihe kizagenda kitwemera tuzagenda turambura ingingo ku zindi kandi tunabashimira cyane ko mukomeje kubana natwe dushimira abantu mwese mukomeza kudusabira umugisha abantu mwese mukomeza gushima ibyo dukora abantu mwese mukomeza mudukurikira mukora like subscribe kuri biganiro byacu mutwereka urukundo rwanyu turabibona cyane kandi tukumva nyine turakomeye kubera mwebwe Imana ikomeze kubaha umugisha aho muri hose turabakunda bye bye ciao